Kenise ni wa mutipe bakorana. Yeye gabuka mu gitondo. And ukumva aramanutse akamenuka ati bishop rugagi wa Kimisagara ati harundi witwa Yongwe ati witwa bishop Liliane akamanuka kumva umugi wose cyakiganiro cyabo cya mu gitondo akata akaba bishop wose twaramusengeye wumvise twaramusengeye turamuvuma ngo TV1 bayifunge Nibyo rero nakubwiye mu bintu nafungiye bambazaga ibyo navuze. Apa nibyo wakoze ibyo wavuze gusa. Ikibazo ibyo nakoze ntabwo ari binini ahubwo ibyo navuze. Imene y'abana ariko ubundi ibi bintu nabivuze nanwe yitabi. Niba nanwe ko nanwe itabi ko nanwe urumugi nabivugiye. Iwacu reka mvuga kano ni yutse. Iwacu hari umugabo. Abantu baramwicaje abagabo bagenzi be barumwe ati umugore wawe yabaza injangwe. Araroga. Pamwe ati umugore wawe yabatse injangwe araroga uzi uko yabashubije yabwiye ati Imana ishimwe ko mwabimenye ati ubwo mwamenye ko yabaze injangwe aroga ati buzamupfira ubusa muzamwirinda rugagi ndamuzi ndamuzi nk'uwo twabanye mu rusengero ndabimuzi nk'uwo nafashije mu muhamagaro we ndamuzi azabikora ariko nanone nafata ibihe byo gusenga Imana imwinjize mu muhamagaro wiwe naho nagaruka mu kibuga ati wavuze nanjye reka mvuge ntabwo bikunda iga Imana umubwira ndamuzi rugagi twabanye ashonje nanjye nshonje mwembi muri abanyenzara rugagi twabanye adafite imodoka nanjye ntayumvire rugagi twabanye wumvise muri hore buhori cyace ntacyo yasigiye abana mu rugo nanjye ntacyo nasigiye abana mu rugo twibaza ngo turajya gute turishyura inzu gute turagira gute ariko amakuru mfite Imana ivugana nawe numva nanjye ivugana nanjye numva tunanirwa tunaniranye mbonye ntashoboye kuba umushumba nawe adashaka ko mba umushumba we ako kantu niko nengiye kuvuga ufite amatorero mfite amatorero abiri horebe bimaze gushinga ndamubwira ngo jya mu ruhango ntabwo yahajyanywe na Ridimuto yahajyanywe nanjye I am Apostle Joseph niwe wamujyanye mu ruhango niwe wamujyanye mu ruhango kuko mfite impapuro zandika zanditse zemeza yuko mwohereje mu ruhango muhaye itorero ryo mu ruhango n'ibirimo byose ko agiye kuyobora nanjye nkasigarana itorero ry'i Kigali bimwe Aburahamu yakoranye na Loti hagati yacu hataba intonganya mukozi w'Imana rugagi jya mu ruhango Imana iguha umugisha hanyuma nanjye nsigaye i Kigali buriya ari mu ruhango rero ari mu mavuta y'ahantu namujyanye nahakomeza zahinduka ko mbona yatangiye kubivanga twigendeye sibyo ajya mu ruhango ayobora itorero Sigari Kigali nyuma yo kutanduka ndamuyantigenda wishakire n'ibyangombwa byawe bitari ibyaho leta nanjye nishakire ibyanjye ajya muri Kenya aho ubwo yagiye muri Kenya si ngombwa ajya muri Kenya ngo si ngombwa nyuma ukuntu nyine mudu ajya muri Kenya abona undi mubyeyi witwa Gitonga muri Ridimuti gusa sibyo mu bacungu arakora nanjye ndakora tunasangiye n'ibyo twavuze muri social media bahora bagaruka kubona imuhuru uzamubwira uti Yongwe aragukumbuye uzamushake musangire uti muhuje ibibazo nubwo mutatandukanye neza namubaza impamvu atansuye ariko maze umwaka wose uri mu gihano ariko yaransenye ariko afite amafaranga angana kuriya wumva waramubereye umubyeyi oya ariko ni amakosa ntabwo yamusengeye twari duhari
Ejeje mingo yaragusengeye. Umuntu utagusuye muri gereza. Umuntu utagusuye muri gereza. Naraza kumbaza impamvu wenda ntasuye umugore we adahari. Bishop Rugagi yambaye ikanzu y'abatambyi. Yicaye no mu ntebe nureba neza urabona ko yari yicaye nk'umuntu ushobora gutanga penitensiya. Hanyuma birangije yatuye amagambo avuga ngo Mutesi Scovia nataza kunsaba imbabazi nta bugingo azabona. Ndashaka iri jambo turigaruke kubera iyi impamvu. Mutesi Scovia nta bugingo azabona kubera ko Rugagi yabivuze kabiri. Natajya kumusaba imbabazi bivuze ngo bizaba kubera impamvu za Rugagi. Ese Apostle hari umuntu ufite mu nshingano ufite ubushobozi bwo kwambura abantu bugingo no kuba babahesha ubugingo? Hari ijambo rimwe rivuga ngo icyo muzahambira mu isi kizaba gihambiriwe no mu ijuru. Ubwo Mutesi muramuhambiye ka niba se Scovia ya ibyo Scovia yavuze bibaye ikigeragezo. Ugiye kugeragezwa. Ugiye kugeragezwa. Mu murimo ukora. Biri gutegeka kwihangana uhabwa ikamba ry'ubugingo mbere y'uko uvuga. Ariko uremera ko abantu benshi bavuga ko Rugagi ari umuhungu wawe? Inde? Rugagi. Ibyo abantu benshi bavuga ko ari umuhungu wanje, ko ari umuhungu wanje. Bashingira kuki? Wumvise? Ntabwo mbitinda. Ahubwo we yemera ko ari umuhungu wanje. Wenda yazanye umutamenwa wuzuye amadorari wamenya yarazanye iki ko yagiye Canada wimbaza ibya Canada nibyaje muri Range Rover nta Range Rover mfite niviriye mu bihano byanjye hanyuma nibyo simbizi muramenye ariko mutwemereye ko hari igihe mujye mutubeshya mukaduca hejuru gutese ibyo biri naho rero kubawe mu by'impeta ya Rugagi muzaho yavuye irampeta ya Rugagi ko bavuga ko bamuhaye impeta bayimwambitse yimiko gitonga niwe yimwambitse yimiko irameta ngo irimo imyuka mibiri irameta ibyo nyine ni bya bindi umenye ibyo abanyamakuru umenya byose murashaka kumenya ibyo impeta mumenye ibyo mu rugo rw'umuntu mumenye ibyo umuntu yaraye mumenye ibyo nisa mufite ibigambo oya ubwo mba niyumvisha ko oya birahari no mu minsi ishize kibazo cyanyu rero mu bica hejuru no mu minsi ishize naramuhamagaye ntiyanyita ejo umuntu yarate Apostle Yongwe usengera sinza kubona ibisobanuro ufite urusengero ufite urusengero ndaza kumbwira ko bafunze mu nyakabanda se ejo bundi ndakubwira ko bafunze ku kinamba se ndaza kumbwira ko ndufite onorayini se ndaza kumbwira ko ndufite he ese ubu ufite gahunda yo kubaka mushumba inde kubaka ndayakurahe rezo urakomeza kwitwa Post inde oh. N'abantu bari gukina utwanjye nibazi ingaruka bintese iyo mwatugwareye mukadukina ntabwo muzi ingaruka bintese kandi igihe nakoze ibihano umwaka wose nafunzwe umwaka ndakatirwa n'urukiko ibihano birarangira banandekura mu mezi atandatu kuko wabonaga mu mezi atandatu nagororotse anuyamara iyo mfashwe nzamura amaboko ane wayamaze ejo yarangiye ejo bakunzi bihumure TV niriwe mwaramutse nge Ndikuzo Emmy ngize umugisha wo kubana namwe muri uyu mwanya w'igicamunsi abadukurikiye turi ku manywa reka mbabwire ngo amanywa meza hanyuma ari mugoroba mwiza ari mu gitondo umugira igitondo cyiza tugira umugisha wo kubana rero n'umukozi w'Imana kandi n'umushumba kubera ko hari abimana muhaye gushumba aha n'umugisha rero hanyuma rero turi buze kugira byinshi tuza kugarukaho byakubaka benshi hanyuma ndanezerewe kubera ko uyu mwanya data awuduhaye nta kiguzi twishyuye dushimira n'ose bakoze subscribe nawe utarayikora ukabonye video turagutumira turakwinginga turagusaba kugira ngo dushigikire tubane tugendane uru rugendo rwivugabutumwa mu gihe turi gukorera mu isi igoye kandi iruhije aho benshi twari twizeye mu mukiro tubaburamo ariko tukaba twizeye ko Imana ishobora byose data ari umubyeyi mutunzi w'imbabazi arahera twe rero iyo tujya gutangira ikiganiro turabanza tukubaha Imana tugasenga tugasaba Mwuka w'Imana kugira ngo abane natwe muri iki kiganiro. Data turagushimye kugize neza uyu mwanya udasanzwe benshi ntibabonye uyu mwanya w'agaciro ko twe turawubonye nta kiguzi twishyuye n'imbabazi zawe
nta gitambo twatambye n'ubuntu bwawe. Uyu mwanya rero twicaye ahangaha ku iki gisenge, nzi neza ko mwuka w'Imana yakorana natwe. Ndabizi neza ko babiri batatu bateranye ubana nabo uko byagenda kose. Amaraso yawe nago tigi gisenge twicayeho. Umuntu ugiye kureba iki kiganiro cyangwa se ugikurikiye umuha umugisha mu butunzi bwe, umuha umugisha mu mirimo yawe buri munsi, umuha umugisha mu muryango w'umuha umugisha, ufite urubanza umuburanire, ufite ibibazo mubera umubyeyi, kandi ndabizi neza ko intambara wazirangiza. Ubuze ibyangombwa wabimuha, ubuze urubyaro warumuha, uwutariye wamugaburira, kuko natwe yaratugaburiye, wambe ubusa wamwambika, ube mu buzima bugoye wabikora. Ndi kumwe n'umutambyi, yavuze amagambo akomeye kuko wamwatuye ibintu bikomeye, ibyo byarabaye n'ibindi biri mu nzira bizaba mu gihe tutarataha. Ariko tukiri mu isi, ndabizi neza ko uri mukoresha iby'ubutwari, niyo mpamvu twicaye hano. Umuha umugisha ntaba ari we mwuka w'Imana mushoboze kugira ngo ibiri muri byo byatunga benshi abashe kubitangana imbabazi n'impuhwe icyoro kibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Karibu Apostle. Asante kabisa. Tugira umugisha wo kongera kubana uyu munsi. Hari benshi badukurikiye hirya no hino ku isi, barabizi neza ko amazina yawe barayazi, birumvikana. Ariko noneho basuhuza babwira uti ni ngiye. Turabashuhuje mwese inshuti mukurikira izi chanu zacu musanzwe mukurikira. Reka tubabwire ngo amahoro n'imigisha bibe kuri mwebwe. Muzakomera, muzagira kure, muri abatsinzi, muri abanesha. Mubwire Satani yuko ejo hanyu ari heza, kandi bihe murimo bizasimburwa n'ibindi. Yes. Amen. Mushumba, ntabwo ndi bugutindane kubera ko isi iradusiga kubera ibihe. Ngo umwanzi w'ibyiza ni ibihe, ariko nanone ikibi no kubipanga nabi wabipanze neza birakunda mushumba. Tugira umwanya udasanzwe wo kugaruka hano kubera ko hari ikiganiro nifuza ko tuza kwibandaho, ariko nanone kigendanye n'uyu murimo mwahamagariwe kandi mukora ubutambyi. Mbere gato, ubundi umutambyi ni iki? Umutambyi ni umuntu Imana yahamagaye, ni umuntu wabaga mu ihema, wahamagarwaga n'Imana. Bakomokaga kwa Eli, mu muryango wa Eli. Hari umuryango Imana yitegereje irabango muri uyu muryango. Abatambyi niho bazajya bava gusa. Babaga bashinzwe gukora umurimo wo mu ihema ry'ibonaniro. Bagiraga imyambaro bambaraga, bakagira amategeko n'amabwiriza bagenderagaho, hanyuma bagahuza Imana n'abantu mu buryo bwo gusabira imbabazi abakoze ibyaha, kugira ngo bagere ku buntu cyangwa ku mbabazi z'Imana. Muri iki gihe rero tugereranyije ni nk'abashumba Imana yahamagaye, voilà, bayoboye amatorero. Ego. Tugira umugisha rero kuba turi kumwe, ngira ngo turi buze kwibanda ku izina rimwe cyangwa sabiri. Umukozi w'Imana umenyerewe cyane cyane kuri social media, kuri izi mbuga nkoranyambaga, ariko nanone waranzwe n'ubutumwa benshi bakunze gutindaho kugarukaho bamukritika. Nza gusanga ari ibintu bisanzwe, ari ukora nabi, ari ukora neza, bose ntidufite ibimenyetso. Ngira ngo imirimo yabo babayizi n'imbuto zabo birumvikana. Ariko impamvu mbivuze ni iki? Hari ijambo ryateye hano mu Rwanda rivuga ngo ntukavuge ku mukozi w'Imana ngo kubera ko nguzagirwaho n'urubanza. Ndabinginze Apostle, mutange umucyo kuri iki kintu. Biterwa n'ibyo wamuvuzeho cyangwa ibyo wavuga byose, wabona umugisha cyangwa wabona umuvumo, byaterwa n'iki? Byaterwa n'ibyo wamuvuzeho. Bishobora kuguhesha umugisha cyangwa umuvumo. Uramutse uvuze ku muntu biterwa icya mbere uvuze ninde. Ibyo wamuvuzeho ni biki? Ni biki? Gatatu, wabivuze ugambiriye iki? Niba umuntu umuvuzeho, Imana ireba impamvu yatumye umuvuga. Umuvuze ushaka kumusenya cyangwa kumusebya cyangwa gusenya ibyo akora, icyo mu ijuru barakireba. Kabiri, umuvuze ibiri byo cyangwa uramubeshyeye. Gatatu, umuvuze wereka rubanda ngo rwirinde. Ibyo ni byo abantu bagomba gutekerezaho. Ntabwo rero uramutse uvuze ibibi bya Yongwe, uramutse uvuze ibibi bya Yongwe, ntabwo wabemba. Mu bihe bya kera ho, buri ibihe byacu by'ubuntega
muri ibi bihe nyine by'isezerano rishya rya Yesu bitandukanye n'ibihe bya kera bakorana ba Datani basuzuguye umukozi w'Imana ubutaka burasamagura burabamira abandi basesa ibibembe ariko ubwo gutuka pasiteri ntabwo ibibembe bihita biza nta nubwo ubutaka bwakwasama bukumire ni ibibembe mu buryo bw'umwuka bitagaragara ku kanya ariko nanone kuko ha nanone ubanza kureba uwamuvuze ninde yamuvuza agambiriye iki naho twahera okay inkuru yose uko yatangiye sinzi niba mwaganiye n'ababa kutwumva uko inkuru yatangiye ndabizi haraka video kavugaga ngo jugunya ubukene Sikove yakunda gukoresha ko kwa rugagi uyu rugagi bakaba baragakase mu kiganiro hanyuma urabiza aba YouTubers even abanyamakuru bose rimwe na rimwe hariye abashaka utuntu du trending dushobora gutwika babikase mu kiganiro bafata ku ka video ngo jugunya ubukene ariko batafashe context yose noneho ako ka video Sikove yaza kugakoresha umuntu umwe aragafata umupasteri wo mu Mutara aragafata amaze kugafata aravuga ati kubera iki abantu bibasira abakozi b'Imana bivuze ko abakozi b'Imana badakora ibintu byiza bakora ibintu bibi uyu munsi shitani yabasize umwanda hanyuma Sikovia arangije abone icyo kiganiro avugana n'uwo muntu bavugana n'uwo muntu nirijwe muri kumva Sikovia arimo avuga ngo uzambarize uwo mukozi w'Imana ngo inza koreramo irimo amaroji cyo ni cyambere icya kabiri uzamumbarize kugura Range Rover adafite urusengero bikagera nubwo wenda kumufungira kandi afite Range Rover igura miliyoni 100 kubera iki cya gatatu kubera iki ati ntama akagenda akazisiga zonyine zidafite umungeri nta nahana zisize akajya kumara imyaka runaka aya magambo rero yaje guteza ikibazo aho uyu munyamakuru wavuye mu Mutara witwa Dia yatsa moto ye aramanuka ajya guhura na Bishop Rugagi tugeze rero ku nkuru ya nyayo uko yaje gutangira nibwo Bishop Rugagi yatangiye kuvuga aya magambo yose abantu batangiye gukritikaho nagize umugisha wo kuvuga ngo abantu benshi bazi neza ko Rugagi si mbizi neza wenda wabitwibwirira wamubyaje ubutumwa bwiza wamubatije cyangwa se sibyo ariko wabaye umubyeyi wamufashije mu mwuka ibyo byo niko byagenze noneho mu kiganiro nyirizina tumaze kwinjiramo twiteretsemo neza amagambo Bishop Rugagi yavuze mwese mwarayumvishe ngize umugisha wo kuba ndi kumwe n'uwo nakwita umubyeyi we mu mwuka mushumba ko umukozi w'Imana kumuvugaho ari ikibazo byateje n'intambara n'impagarara eske sinzi niba mujya muvugana na Rugagi ariko yatekereje ko ibintu ari gukora cyangwa ibintu ari kuvuga bizagira ingaruka zingana naho ibintu bigeze uyu munsi urumva mu byishi bya mbere uvuze ndagenda mvuga tap ego icya mbere umuntu wese wagaragaye muri social media ijwi rye rikagera ku ikizamubaho cyose kizagera ku ibyo agomba kubimenya nanjye ngomba kubimenya ni wose Sikovia agomba kubimenya nawe ubwawe uri kuri kamera ugomba kubimenya yego icya kabiri muri social media dusanganywe ikibazo social media dusanganywe ikibazo cy'uko abantu badakundana bagarura ibyake duhereye kuri ako ka video aka video karabaye hanyuma iyo video yaracicikanye ingaruka z'ibyo yateje Rugagi nta wuzizi sizi Rugagi ku giti cye kuko yenda n'umukuru mu gihugu cyangwa se abakuru mu gihugu iyo video bayitinze ndavuga video nk'uyizi rero kuko iyo nafungiwe isa n'iyo okay urabizi yo kwa Masengo isa n'iyo kwa Rugagi zose neza izo gutunje umuntu rero icyo kibazo turagifite cyuko kudakundana kw'abanyamakuru n'abantu bari muri social media kuzakuraho abantu benshi iyo foto iyo shusho iyo video ya Rugagi umuntu akayigaruka ese ayigaruye kubera iki ayigaruye kugira ngo yibutse abantu
ibyo rugagi yakoze imwe nafungi umuntu akayigaru cyangwa agashakisha nakandi gace gasa nayo akabihuza uku guhuza utu video rero twateje saga umuntu akatugarura uhoro ugarura ka video kagufunze uhoro ugarura ka video katumye ujya kwisobanura ntabwo ari byiza kuri wowe wakavuze birababaje nanakeka ko gusubiza rugagi jyewe nabishakira muri ako kwa rugagi nabishakira muri iyo video kucihora ukina video umuntu yavuze kera yavuze kera ugahura uyigarura kandi wendi ntambara yarwaniye muri iyo video ari wuyize ugahuruyigarura nuko wabuze inkuru nuko mukunda cyangwa umushotora cyangwa nuko umushotora cyangwa ugora werekana ko wa muntu ko wa muntu nyina kiri wa muntu na ariko hano uraburi kuvuga Scovia inde oya njewe ndi kuvuga izanje okay aho mvuze izanje okay bahura bagarura eh atari kwa rugaje bahura bagarura bazi ko zamfunze bagakomeza bakaziza yego cyo buroko bwararangiye ntabwo ngifunze bwarangiye karangiye imisi basubiki igihano yararangiye ntabwo mfunze okay kandi byanjye byararangiye ubyararangiye uri free okay sibyo hanyuma ugahurugarura ya video kukihoro uyigarura urashaka kwerekana ko yongwe akiri yongwe urashaka kwerekana ko rugagi akiri rugagi akiri rugagi wa wundi sibyo kandi umuntu ashobora kugira isheke uyu munsi je akayikuraho umuntu ashobora kuba afite iyerekwa ry'usisitemu yabwirizagamo cyangwa yaturishagamo ije akayihagarika cyane cyane yuko igize sisitemu ukabona abantu barayikirititse urayireka ushobora kwireka ukabwira imana uti imana ibi bintu uburyo mbikora mu bundi bwenge bwo kubikora icyo nicyo nareba noneho rero icya kabiri uwo munyamakuru umunyamakuru yasinza kumubaza kuva mu mutarajya kureba rugagi kureba rugagi impamvu imujyanye imujyanye kugira ngo ne views kuri channel warayifite ari mu kazi yego sibyo imujyanye kugira ngo channel yizamu anabonye ibyajya kubaza rugagi nk'umustari kugira ngo bicarane rugagi si umuntu mwahura mu gitondo wapfa gushaka uko umuntu yego umugone yego ibyo rero uri yari mu kazi aho ngeze uri kunyu cyane hanyuma rero ibindi tukagira ibindi umbajije ibyo Scovia yavuze Scovia se kucyavuga uraza gushwana na Scovia acuruza kuvuga niko kazi ke aricara kuri cano yiwe aricara kuri radio aricara ku muri televiziyo akavuga numubuza kuvuga urahumuje uraba wisha akazi urumva ari bukora iki wagasaba iri kuzamu yaradiri kumuhemba aravuga kuko afite umunwa wo kuvuga niko kaza avuga niyo batayabarizwa aravuga ibya leta avuga ibya pastor avuga ibyo iby'abake uraza kumubuza kuvuga gutyo okay no kuvanga rugagi ntiyakomba kuza kuri kamera inde rugagi bibiri yabangu iyo umunya iyo umunyamakenga abonye ibi bije ari icicici okay tugiye kwinjira mu kiganiro nyirizina noneho rero pasteur mushumba rwose aposto icyabaye akasa mutwe nyuma yaho hoze duciye nizo nzira tunyuzemo cyanateye ngewe kwibaza even n'abandi bantu niba wararebye iki kiganiro rugagi yakoze ni ikiganiro yabanje kwitegura ibirashingira no ku magambo yatwe turi buze kugarukaho ndabizi uri umutambyi uri umushumba wawe waritegereje uriya mwenda rugagi yari yambaye uriya ni umwenda nyine w'abatambyi wundi ikanzu umwambaro nkuriya wambara ugiye kwimika abapasiteri kandi arabimika ni bishopu wambara ugiye mu nama ya bamusenyeri kandi azijyamo ukayambara ugiye gusezeranya ubukwe ukayawambara ugiye kuyobora umuhango w'igaburo ryera
n'umwambaro nyine w'abatambyi. Umwambaro w'abatambyi nicyo n'uwo mwanya umuntu yakagombye kuwambaramo. Bivuze ngo umuntu awambara yabyiteguye. Uwambara wabyiteguye. Aho rero niho hari izingiro ry'ikibazo. Ntabwo nawambara nje gusubiza uwambuze. Setu. Ufite n'uburakari n'umujinya nk'uwo yasubiza. Ntabwo nawambara nje gusubiza uwambuze. Ariko uribuka. Ariko nawe ashobora kuvuga ati reka nambare uyu mwambaro muri narize yanjye. Kugira ngo aze kubona yuko uwo yubahutse. Hari kardinali nyine ari bisho. Akaba yabikoreye icyo kindi. Akaba ati ndambara ikanzu burya namenye. Ko ntari bishop gusa ahubwo ko mfite ububasha bw'amavuta nasutswe niyo mpamvu yamuteye kuyambara. Ko tuzi neza ko amagambo ava mu kanwa k'abafite aya matitire benshi tutayahurizaho. Benshi bavuga ko amagambo bashobora kuyakwatura akagukurikirana. Turimo turiga ibice by'umuvumo, umuntu yaratubwiye ngo abantu bashobora kukuvuma ni batatu. Ni ababyeyi bawe, ni igihugu cyawe, ni n'umushumba ukurera cyangwa umushumba mu buryo bw'umwuka. Bivuze ngo ni wa mwapotre. Ariko hari naho bibiri ivuga ku muvumo w'ubusa. Ntacyo z'umuntu. Aha. Aho naho harahari mu migani harahari ya Salomo. Aha rero. Umuvumo w'ubusa ntacyo ufata umuntu. Mbere na mbere kugira ngo umuvumo ufate. Banza wibaze ngo uwuvumye yakoze iki. Ese ubundi wagira ngo Imana ihamagarira abantu kuvuma. Nubwo dufite ubwo bubasha. Uko turakaye ntabwo tuvuma. Uko turakaye ntituvuma. Buri ikintu uhamagara ukakibwira ngo ngwino hano wanakivuma. Ariko uko turakaye ntabwo tuvuma. Umunsi se Yesu bamwita bavuga ko afite umutwe ari umutware w'abadayimoni. Bakavuga ko ari Bezeburi bagasuzugura imyijire ngo ni umwana w'umubaji n'uwo kwa Yosefu yigeze avuma. Ntahantu Yesu yamanuye umuriro. Yari ihanganye. Umuvumo w'ubusa rero hari igihe udafata. Hanyuma Imana yibanza no kureba uyu muvumye kubera iki. Umuvumye kubera iki. Ariko nabwo ntiyamuvumye. Yavuze ngo nataza kwihana ngo amusabe imbabazi. Ntazajya mu ijuru. Okay, icyo turakigarukaho. Mfite ibibazo. Icyo cy'umuvumo nuko. Umuvumo w'ubusa ntacyo ufata. Icya kabiri, Imana ibanza kureba kuki usohoye umuvumo. Byari ngombwa ko usohora umuvumo cyangwa byari ngombwa ko usohora imbabazi? Ese umukozi w'Imana arakaye wakwihutira gusohora umuvumo cyangwa wakwihutira gusohora imbabazi? Aho rero niho hari ikibazo gikomeye. Uko abantu bazandakaza sinzavuma. Ahubwo nzihangana kuko hahirwa uwihanganiye umugerageza namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Niba se ibyo Sikove yavuze bibaye ikigeragezo. Ugiye kugeragezwa mu murimo ukora. Biri gutegeka kwihangana uhabwa ikamba ry'ubugingo mbere y'uko uvuma. Ariko uremera ko abantu benshi bavuga ko Rugagi ari umuhungu wawe? Inde? Rugagi. Ibyo abantu benshi bavuga ko ari umuhungu wanjye. Kwa ari umuhungu wanjye bashingira kuki? Wumvise? Ntabwo mbitinda. Ahubwo we yemera ko ari umuhungu wanjye. Umuhungu wanjye ndamufite mu rugo yitwa Mugisha Jati Kenisha. Uwo ni uwo maraso n'umubiri? Uwo mu maraso. Rugagi rero mu ivuga butuma rye dufitanye amateka. Ako kantu dufitanye amateka. Niyemera amateka dufitanye nanjye nzayemera. Ntatayemera ntabwo nkwiriye kuyamuteramo. Cyakora Horebu Ridimudi mu Rwanda yabayeho mbere ya Horebu. Ridimudi Ridimudi abacungu ayoboye babayeho mbere ya Horebu. Kandi ikindi dusomye mu bitabo bya Horebu tubonamo Rugagi. Bivuze ngo tubonamo Rugagi. Twarabanye mu rusengero, twarakoranye mu rusengero, naramuyoboye kandi ku muhamagaro wiwe nabigizemo uruhare. Nakomeza atera imbere, nakomeze yaguke, nanjye mu ivugabutumwa ryanjye kuko twabanye hari uruhare yagize, nakomeze yaguke, nakomeze atera imbere. Ibyo kuba umuhungu wanjye rero
niba byemera nigera imbuto zikwiriye nanjye niba twarakoranye ninera imbuto zikwiriye mu mana nta vuga ngo narakuyoboye narakubwirije twarakoranye no mu ikipe wigisha umuntu gukina gakino nakine ari kurwanya intambara z'itorero nanjye ndi kurwanya intambara z'itorero kandi biri kumubaho nanjye byambayeho ahubwo tura araza kubyitwara mu buryo ukiraho rero mushumba wavuze kumbabazi kandi umuntu wambaye uyu mwenda yicaye mu intebe agomba kugira imbabazi mu kumwumvisha aya magambo Sikovia yavuze Bishop ya mbere yafashe nukurakara ndashaka uko maze kukano ko kuvuga ngo eske benshi bambara uyu mwambaro baba baza kamaro kawo n'agaciro kawo cyangwa bikora nkana babyirengagiza ndabanza ngaruke gatuye igitumye yambara uwo mwambaro yishara kuri kamera n'iki ibyo yaguze icyambere numvise yavuze ko yaguze Range Rover ya miliyoni 100 ataruba ku rusenge sibyo eh yabanje kugura icyo yarakeneye ala ariko aho naho atinde no umuntu iyo ubonye amafaranga ubanza kugura igihuti sibyo imodoka yarayikeneye wenda n'ikibanza yaragikeneye n'urusengero agomba yabanje kugura ibyo yabonaga ko bimufasha kuba ku rusengero ibyo se si impamvu zo kuba atari umushumba niko yabyumvaga niko yabyumvaga ariko ni impamvu yo kuba atabaye umushumba rero eh yabanje kugura imodoka kuko niyo yabonaga ko ariyo yari ikeneye mu gihe cye yari ikeneye mu gihe cye kuko rero hahise habaho ikibazo mu gihe yagombaga kubaka urusengero amatorero arafungwa abantu nuko babyumva nanjye iyo ntambara ndayifite ko nabanje gushinga televiziyo bubatse urusengero nanjye iyo ntambara ndayifite kuna wanje kugura za modoka mujya mumbaza mutazaho zagiye cyangwa niba zihari Vigo umvise nubatse urusengero icyo nicyo cyande icyakabi numvise yaravuze ngo yabanje kugenda kuci yagiye agasiga intama agasiga intama buriya nubo n'umuntu asize intama abafite impamvu z'umubabaro zitumye asiga intama Yesu wese niyasize yasize 99 ajya gushaka imwe kuri yari agiye gushaka imwe muri Canada wenda ngarukira ariko rero hano muratugondeka yari agiye gushaka intama imwe muri Canada kandi indahiro Bishop Rugagi yarahiye niyo kujya kubwiriza ubutumwa bwiza mu mahanga ugasiga ariko icyatumye asiga none se ubundi kwitorero bari barifunze ega ariko nta n'utazi intambara za Rugagi Rugagi yararwanye bafunze asengera kwa Ruwangu sibyo nyuma yo kwa Ruwangura ajya muri Serene siko byagiye yego ibaze kwishyura isare ya Serene ameza ngaka sibyo avuye Serene ararwana ajya Kimironko siko byagiye Kimironko bavuga ko ashaka no kugura umwe house ira hotel Kimironko ibyo ni ubuhamya ye ibyo ni ubuhamya ageze Kimironko baramufungira none si ntamba yari kuzishyira ubusuwa uza kunyataka ngo izanjye zirihe ndamubaza ngo nzishyire ubwo umwana n'uwase wumvise ndamubaza ngo zijye hehe wimbira ngo umwana n'uwase turabahuje ikibazo nubwo umwana n'uwase n'ubwirwa turabahuje ikibazo nanjye baraza kumbaza ngo izanjye zirihe nanjye bambaza impamvu nashinze televiziyo naruba ku rusengero nanjye bambaza impamvu naguze imodoka naruba ku rusengero ariko se kame iyo modoka ya Rugagi yari kuzuza urusengero ega mufata ibintu mukabikurura hari ikibazo cy'uko ba pastor bafata ibintu byabo bakabikuru bakabihindura biribi mu bintu nafungiye bambazaga ibyo navuze apa nibyo wakoze ibyo wavuze gusa ikibazo ibyo nakoze ntabwo ari binini ahubwo ibyo navuze bimene abana ariko ubundi ibi bintu nabivuze nanywe itabi niba nanywe ko nanywe itabi ko nanywe urumogi nabivugiye kimwe ikibazo gihari inshuti yanjye pastor agura imodoka ya miliyoni 40 mugahita muyikurura ngo yaguze miliyoni 100 nka Sikovia yavuga Range Rover yagukagiye yiguze miliyoni 100 bagana 40 ayo yayiguze ndayazi nayo yagurishijwe Rugagi agiye ndayazi dore ko banayinzaniye ngo nyigure nanga kuyigura
kandi nari nyafite eh kuki wanze kuyigura ko kanone inde wowe cyana nuko nari nyeneye ranjuru ubwiza ukuri ukuri wenda mutatubwira hari impamvu ihari ibyanze bikunze yatumye rugagi afata umwanzuro agahaguruka akagenda iyo rero iyo ntago rero muyitubwire muyero ngo muyitubwire wenda yabonye kwitorero barifunze kandi afite impano n'umuhamagaro ravuga ati reka nagura imbago zanjye mu muhamagaro icyo ni cyambere icyakabi yaragiye gushaka ubushobozi bwo kuzagaruka uyongere noneho yubake rwa rusengero kuko yabonye ibyo yabanje bitari ngombwa icyagatatu na wamenye intambara yagize kuko namwe mwitangaza makuru mugira ibyo muvuga n'ibyo mutavuga ugira ibyasumbaza n'ibyo utambaza ukagira ibyo uvuga n'ibyo utavuga nanjye nkagira ibyo mvuga n'ibyo ntavuga nuko ikibuga cyubatse ariko bifitiye societe umumaro inde societe nyarwanda bifitiye umumaro kubera tutavuga yaragiye mwivuga butumwa yaragiye guhaha akandi yaragarutse kandi aho yagize yabwirije ubutumwa ntaryo ntavuga butumwa yaragiyemo kuko ntabyo tubona Nese tubona he ko arafite rusenyo muri Canada ubuse ko avuye akagaruka mu Rwanda narwo ararusize agarutse mu Rwanda kuzahura Apostle yaraje afata kicukiro Tekira umunsi wa mbere ngira ngo icyo yarufunze nako aruhari yego Tekira ndabyibuka nari impari na kamera abantu baraza baravuga bati yavuze amagambo akomeye yavuga ati sinzongera kubasiga ubu ndaje akoreraho ngaho bintu biraba ba celebrating uwo munsi birarangira tugiye kumva twumva ngo yamanutse ngo yagiye mu Ruhango bavuga ko mu Ruhango ariho ryatangiriye ariho ku gicumbi cyari dimudi afashe inzu benshi bazi ko ariye we yavuze ko atari niye ni mu bimwe muri bitatu Scove yabajije abati gutafata inzu agiye gukora mu rusengero irimo roje hari akabari nabagakoreramo bivuze ngo kakana ashobora kuba ari business ntabwo ari ubwami bw'Imana ahubwo ni business ariko se tubanze turebe niwe araje akajya kicukiro yahagiye kubera ishyaka ry'umurimo afite ariko si impamvu zamukuye aho hantu mushunga tugendane impamvu zamukuye aho hantu rugagi yatunganije urazizi wowe eh? Ari siko biya ntazizi nawe ntuzizi ni uzizi wenda nyiri hoteli yamubwiye ati birabujijwe wenda karere kamubwiye ati hano ni hemewe urusengero sibyo wende yabonye ubukode bwaho yari yatangiriye yakoze imibare nabi abatereka nge mu rwango ubukode buroroshye ibyo rero ni bya bindi utazi intambara umuntu yahuye nazo mu muhamagaro oya none se okay ntacyo Canada Canada intama yateguyeyo akazi arazisiga Canada afite itorero abakristo barasenga muri Canada hari umupastor wayo nese rugagiye amara umwaka Canada senga Nese ni twamunaga ntasenga. Nguhe nomero z'abakristo yose muri Canada. Ariko iyabari impamvu. Senga muri Canada yagarutse mu Rwanda. Impamvu ro zamugaruye mu Rwanda ntabwo muzizi. Kuko nizamujyanye ntituzizi. Izamujyanye ntimuzizi. Nizatumye agaruka mu Rwanda ntimuzizi. Izatumye atsungura kicukiro nakomeze kuwasengera ntimuzizi. Izatumye amanuka mu Ruhango ntimuzizi. Muzizi hanyuma tureka abakristo cyangwa abaturage bakomeza wowe nk'inzanga zari ziraho ari umuturage se wigeze wumva agusaba ubuvugizi kuri rugagi ntawe ariko guza impamvu hari uwagusabye ubuvugizi ariko wabuze impamvu nasobanuye ko wakoze inkuru yayikoze nk'umunyamakuru uri gucuruza ariko nyerekana n'umunyamakuru wahamagaye Scovia wamuvugiye ariko iyo erega bintu Scovia yavuze birumvika ibyo nawe ibyo yavuze birumvika rugagi Scovia Havuye ati haraba umuntu yabanje kugura ranjo ruva ataruba. Ibyo Scovia yavuga birumvikana ijana ku ijana. Ataruba. N'uburenganzira bwe kubivuga kuko afite ibyangwa bimwemerera kuvuga amakuru. Cya kabiri ati rero bururu haturusengero nko kwa rugagi basenga ati hejuru hari rodi. Ariko se koko. Sibyo? Iri asare rugagi yasengeragamo. Ntabwo nayigezemo mu Ruhango. Ntabwo ari heza. Rugagi uko umunsi yasengera ahantu hasa nabi. Ndakubajije rugagi uko umuzi yasengera ahantu hasa nabi nubwo bitemewe ko ngusubize ariko reka ngusubize ava no muri Canada yazanye indi Range Rover ya danje ya kaga n'indi modoka ya Velvet yazanye n'undi modoka nziza n'ibisanzwe nyine ni umuntu ukora ibintu biri smart umuntu azana icyo ashaka hari umugabo twasenganaga yagiye Dubai
hanyuma azana imyenda yuzuye imodoka yo kwambara ubwo abandi bazana imari zo gucuruza azana imyenda yuzuye imodoka yo kwambara n'inkweto n'umugore n'abana ku rwego rwe n'ibyashaka mushumba murashaka nawe rero yagiye Dubai kuko akeneye Range Rover azana Range Rover ese muri Range Rover mwibutu muzi hari mwiki cyo kugaburira wenda yazanya akashakoshe kuzuye amadorari ari gushaka aho yubaka wenda yazanye umutamenwa wuzuye amadorari wamenya yarazanye iki ko yagiye Canada wimbaza ibya Canada nibyaje muri Range Rover nta Range Rover mfite niviriye mu bihano byanjye hanyuma nibyo simbizi muramenye ariko mutwemerere ko harigiye mujye mutubeshya mukaduca hejuru gutese ibyo biri naho rero kubawe we yakodesheje sale hejuru harimo wenda hoteli cyangwa se mini hoteli cyangwa se guest hotel arayitunganye ubizanye rero nkuko yasengeraga muri hejuru hari rodi sinzi icyo ashaka kumvikanisha ari mu biganiro yerekana ibibazo by'amadini insengero zafunzwe izo basenye izitujuje ubiziranenge ariko se sibyo hari umunyamakuru nzi yajyaga byuka mu gitondo wenda reka mukubwire Kenisi ni Kenisi na wamuntu Kenisi na wamutipe bakorana yajyaga byuka mu gitondo andi ukumva aramanutse akamenuka ati bisho ku rugagi wa Kimisagara ati harundi witwa Yongwe ati witwa bisho Puririane akamanuka ukumva umujyi wose cyakiganiro cyabo cya mu gitondo akata akaba bishop bose twaramusengeye wumvise twaramusengeye turamuvuma ngo TV1 bayifunge umureye umutire kuri Rongwe wa Kimisagara ati bishop rugagi ati Liliane akamanuka kicukira abapastori bose agaterura agakubita hazi agahita ahuza n'aba Nigeria n'abo muri Korea na South Africa barya ibyatsi n'aba South Africa eh tugasenga tuti mana wa dukirije Kenneth ati TV1 na Radio 1 turayihagaritse na n'uyu munsi nibiri hafi nibyo rero nakubwiye bya ya mivumo nibyo nakubwiye ya mivumo rero tuvuma mwashingiraga kuki wumvise ya mivumo rero ya magambo tuvuze n'uburakari hari igihe adakora dusanga wenda ibyo bavuze ari ukuri cyangwa byadusabaga kwihana mwashingiraga kuki muvumo Kenisigo nuko tutashaka ko avuga iby'abapasiteri muri cya kiganiro isi nibihe nuko tutashaka ko avuga iby'abapasiteri reka twigarukire iwacu noneho rero ibyo twavugaga hagati y'ahangaha we ibyo arabivuze arabyumvise na kaka video wenda arakazanya arakakina ariko navuze ko atazi ingaruka zako ka video n'abantu bari gukina utwanjye nibazi ingaruka bintezi iyo mwatugaruye mukadukina ntabwo muzi ingaruka bintezi kandi gihe nakoze ibihano umwaka wose nafunzwe umwaka ndakatirwa n'urukiko ibihano birarangira banandekura mu mezi atandatu kuko wabonaga mu mezi atandatu nagororotse iyo mfashwe nzamura amaboko ane wayamaze ejo yarangiye ejo urumva rero hagati y'aho ngaho ibyo azanye mwebwe iyo muratugereke ibintu bya pasitoro muzi kubikurura cyane kandi mwebwe nta ukurura ibyanya abanyamakuru muzi kubikurura cyane mukabivuga okay mushumba n'abapasiteri ga baribeshera nibyo nayindi kuvuga ugura imodoka miliyoni 40 bagahita bagukorera inkuru ngo ni miliyoni 120 wabigize mu ruhare kandi burya leta yahita ikubaza miliyoni 120 aho wazikuye uzingo nawe uratwitse uzingo nawe uratwitse uzo mupasitori umwe ufite ikimodoka kigisamba rike ubundi ntange uzi iby'imodoka wumvise kiguze 2,800 kimodoka atwaye ikimodoka kigisama ariko kiguze nka miliyoni 2,800,000 ariko yahagaze mu rusengero rwe nanjye nigeze kubyumva ati Imana yampaye imodoka ya miliyoni 35,000,000 n'uwamubaza marike y'imodoka ntiyayimenye imodoka biriya mu bipangu by'abakire by'ibisamarike utagurisha utabona n'uwukihera iyo piyesi ipfuye ushyira hariya ukazayibona nyuma y'imyaka ibiri
kumva dukwibeshyera no kuremereza ibintu kwimodoka ya miliyoni 120 imodoka ya miliyoni 100 bururu ariko nganje nageze ku isoko y'iyi modoka nageze Dubai urazizi nagiye mu Kagera nzubwo baguri modoka mu Kagera nzihehe na naratembereye mu bihugu nakoze visite nzubwo baguri modoka zino za okazio nzigiciro cyaranjoroba nzikureba umwaka w'imodoka ku mukandara nzikureba karite jone nzikureba itara rya buri modoka nzikureba itara amatara unzanira itara ry'imodoka itangubwira ngo uyu ni umwaka uyu n'uyu kuko nazibayemo kindi na reka ngarukiraho ngahandi ukiraho nyemerera nka aposto nkubaze kubera ko ubuno TikTok hari icyo bita isi y'umwuka Mwisi y'umwuka hari abantu batura amagambo benshi bavuga ko ayo magambo batuye akurikirana umuntu. Hanyuma abatari mwisi y'umwuka twe tubifata nka kirabaye ntituba tuzi ibyari byo. Hanyuma tugaruke gato ku magambo Bishop Rugagi yambaye ikanzu y'abatambyi. Yicaye no mu ntebe nureba neza urabona ko yari yicaye nk'umuntu ushobora gutanga penitensiya. Hanyuma birangije yatuye amagambo avuga ngo Mutesi Scovia nataza kunsa imbabazi nta bugingo azabona ndashaka iri jambo turigaruke kubera iyi impamvu Mutesi Scovia nta bugingo azabona kubera ko Rugagi yabivuze kabiri natajya kumusaba imbabazi bivuze ngo bizaba kubera impamvu za Rugagi ese Apostle hari umuntu ufite mu nshingano ufite ubushobozi bwo kwambura abantu bugingo no kuba babahesha ubugingo hari ijambo rimwe rivuga ngo icyo muzahambira mu isi kizaba gihambiriwe no mu ijuru ubwo Mutesi muramuhambiye kaba ya ayo ni amagambo akorwa mu itorero kumwe n'umukristo se yego w'umupenekote uzi icyo bita gushyira inyuma y'itorero kumutenga ni ukuba mwene so nagukorera icyaha iyo umukristo acumuye urabanza ukamuhamagara mukamugendera mukamuhugura ni nako bibiliya ivuga icya kabiri ukamuteza babiri batatu gatatu iyo yanze biravaga umuhe mwene so umushyira inyuma y'itorero gushyira inyuma y'itorero mu kirundi bo baravuga ngo tuguhaye satani ni umuntu satani wamuhuguye mwamuhamagaye mu nama muramuhungura aranga biravuga ngo tugushyize inyuma y'itorero satani agukubite akubabaza buriya rero ikihutirwaga kuri Rugagi mu bubasha afite no mu izina rye ashobora guhamagara mute yashobora guhamagara Sikovi kandi yari kumwita tugendana akamubwira ati Sikovi iyi video yanjye aho igaruka nayihuriyemo n'ibibazo binini sibyo handi ibi bintu kucyo ugira dupfiki nawe Scovi akamubwira ati ntacyo dupfa uri umunyarwanda mugenzi wawe ntabwo yabikoze kabiri yagombaga kumuteza abandi kuko Scovi nayo ni umukristo afite idini n'abamu yamuteza umushumba ye cyangwa padiri umuyobora sibyo mumfashe Scovi ntiyabikoze kandi ibyo nabyo ubikorera umukristo ni umukristo mugenzi wawe kuko umupagani so yamubwira ngo ndaguhambiriye ntuzajye mu ijuru ubundi aba arifite bivuze ko Sikombe yari umupagani arasenga mu myizerere ye ibyo rero ni umuntu uhagaze mu itorero ku munyetorero wakoze ibyaha unayobora niyumvisha yuko no kubibwira umunyamakuru wakoze inkuru neje ari bukora izindi wirirwa ukora n'iza abandi yahagaze mu mavuta nyine no mu bubasha nyine afite arategeka ni umuntu yahagaze rero agategeka muri izo mbaraga ntabwo nzahakura imbaraga ntabwo nzi nibwo bubasha yakoresheje nyine yambaye nk'umutambyi aravuga ngo ndabihamije nk'umutambyi ubwo wasigaye ibintu bibi ibindi uza kumbaza simbizi uzaca imana niko pasikari yagize gute yaririmbye niba koko dushobora guhagarara umuntu wese utuvuze n'udusuzugura
utuvuze udusebije tuvuga ngo nutaza gusanya imbazi ntuzajya mu ijuru usaza gusanya imbazi ntuzajya mu ijuru ese natwe abo tuzavuga cyangwa tuzakorera ibyaha tutasabye imbabazi ntabwo tuzajya mu ijuru ikibazo cyo kwibaza nabyo birabago nukarebe umugogo uri mujisho rya mugenzi wawe agatotse utarakura umugogo mu ryawe je niyumvisha yuko ukuri guhari ukuri guhari ubundi muri iriya ntambara intambara ni rugagi wayikomeje priya aza kwivugira biriya sikovia nk'uko asanzwe avuga n'ibindi avuga ubuse wenda ibiganiro nanjye afite nanjye tu video twa nawe dufite kamwe se hari utwo numvise ati yongwe n'ubundi n'ubundi naho yavuga ati yongwe rwose ntabwo yamvuze nabi ni ukuri sikovia ntabwo yamvuze nabi yaramvugiye avuga itanga ibitekerezo uko abyumva nta kibazo mfitanye nabo ariko se umuntu wese sikovia azavuga azamubwira ati ntuzajya mu ijuru noneho na meya azamubwira ati ntabwo uzajya mu ijuru ariko rugagi si meya mu by'ukuri kubahuka abakozi b'imana si byiza nicyo kintu nashaka gukomeza kubahuka abakozi b'imana ntabwo ari byiza iyo muvuze kububahuka ni iki ni ukuvuga amakosa yabo bashize hanze kububahuka si byiza ko ariko kuki ubundi abantu mutinda ku makosa y'abapasiteri erega muri icyitegererezo mujye mutinda mu byiza twakoze oya turabitegerera akoze ngo wafata inshyushyu ese ko yavuze ibyo byose ntavuga igiterane rugagi yakoze mu ruhango ubushize abantu benshi bakiriranye ntabwo yakibonye abantu bakihana kukwihana niko dushyiramo amakenga kubera ko mubwiriza abantu kwihana ariko ntimukurikirana ubuzima bwabo rugagi iyo yicecekera yicecekera ntaze kuri kamera nibyo yari kubikiza wumvise ntabwo muba muri kumbazi mubimbajije kuko yavuze umunyamakenga yabonye ibibije akicecekera sibyo yagombaga kwicecekera kuko ibyo bintu rugajya ari kuvuga ngo ibyo bintu wenda bishobora kuba byamubabaje avuga nawe wicaye aha warabivuze nanjye narabivuze ntirugajya yaba atabanza kugura yabanza kubaka urusengero n'undi yarabivuze n'abakristo be baravuze bati rugajya yabanza akatwubakira urusengero bishop wacu n'abandi baravuze nk'uko abanjye bari kuvuga nanjye bari kumvuga numva rero ibi ntabwo bikeneye kwisobanura ubu abapasitoro twagezweho turi mu maboko atari ayacu buri muntu wese ari kutuvuga uko yishakiye nitujya kwisobanura turahatibaho umuntu wese wagiye kwisobanura none se ubu ndaza kuvuga ejo umuntu yari ati aposo yongwe usengera sinza kubona ibisobanuro ufite urusengero kumbwira ko bafunze mu nyakabanda se ejo bundi ntakubera ko bafunze ku kinamba se ndaza kumbwira ko ndufite onorayini se ndaza kumbwira ko ndufite he ese ubu ufite gahunda yo kubaka mushumba inde kubaka ndayakurahe rezo urakomeza kwitwa posa inde ujya posa ntabwo bivuga kugira urusengero bivuga gushinga amatorero njye indahiro yanjye ntabwo inyemerera kwicara mu rusengero inyemerera kujya gushinga amatorero kuko biriya bago aposo intumwa ni umuntu imana ituma akeneye urusengero ndi kubaza imana aho rukenewe imana nibona rukenewe kicukiro ifite amafaranga yakura ikibanza kubaka za metero zikenewe kicukiro imana nibona ikeneye kuntuma mu majyepfo ifite ubutaka nimbona ikeneye kuntuma i burayi no mu bihugu bya afurika ndahari icyo si n'ikibazo kuba urusengero rwafunze rugagi yemeye ko afite amafaranga afite gahunda yo kuba yakubaka ahantu hanini hisanzuye arimo arabitangaza mu byo yavuze nabyo yabivuze ariko wenda abantu bakavuga ayo matangazo dutanga nayo si ngombwa oya kugira ngo abantu bakubahe ugomba kubera ari ngombwa gutanga amatangazo ni purani ufite amafaranga se arabivuga egana no muzi tuvugana menya afite ranjiro amafaranga kuri mobile money yawe nawe urayafite ku ikofi nawe urayafite abapastori bo turi kuzira ibyo tuvuga kudufite amafaranga yo kubaka amahoteli byabize binini navugaga nzubaka mu mujyi mpagaze kuri social media ndakabwira ati yewe nta muntu wankuraho ndakomeye utarahura n'abakomeye unatiribu yewe ntacyo yantwara
utazi ko ufite kontineri yuzuye amapingu ishobora gufungisha abantu bose bananiranye uri kumva undakaza ati giye mfite amafaranga ngiye kubaka stade niba uyafite icicici genda wubaka tuzabone ukora ntabwo ikora ahubwo kora nakoze nimuze muri niyikora nzakora ntakimari nakoze nimuze muri senda cyaje ne kubwira abantu ngo nzubaka urusenge narugaje ntakeneye kubivu kuko nayo ubwa bati nacyagiye wavuze bya bindi nanjye nimbi ivuga barabago nacyagiye navuze bya bindi twicecekere ubwo dusenga imana iduha amabo ese akabazo kanyuma tugana ku musozo ubu nta kintu wakora nka poso ugahuza Scovia umunyamakuru Scovia ukamuhuza n'umuhungu wawe Bishop Rugagi nakusobanuriye ko uriya ni umukozi w'Imana mugenzi wanjye ntabwo ari umuhungu wawe eh umukozi w'Imana ariko ubukozi gikorwa cyiza nti wabahuza wowe mbahuza se ubundi barapfa ko Scovia yavuze ukuri yakora na Rugagi afite ibyo akora Rugagi nahagaraye mu mavuta yewe muri domene akomeza yambura abantu Rugagi nahagaraye muri domene yiwe ibyo atubwira azakora nabikore nabatamwumva bazamwumva ariko ntago mwumva nabatamwumva bazamwumva mu Rwanda ntibakeneye amagambo bakeneye ibikorwa niba nakeneye nzakora bakeneye kukora bakabona niba ari kwambura abantu bugingo se turamwumva inde Rugagi ngo niba ari kwambura abantu bugingo ko ntabwo bazabona turamwumva turamukurikira bugingo butangwa n'Imana ubugingo butangwa n'Imana icyo asabwa ni ukubwiriza abantu bakabona ubugingo okay naze kuri kamera no kubabarira abantu bamukoreye ibyaha navuze ngo Yesu bamwisebeze buri ntiyavuze ngo bandutse mwese ntimuzabona ubugingo bavuze ko ari umutware w'abadayimoni ntiyagize kandi nabwiye abanyarwanda ko igihe cyo kumanura umuriro kwa nka Eliya hano nta muriro ukenewe mu Rwanda Eliya yamanuye umuriro mu Karumeli uramanuka utwika igicaniro wotsa abantu hano uzawumanure Nyabugogo urebe uburyo bagufata Rugagi rero niyemeraze kuri kamera asaba imbabazi inde ntabwo mwigisha gusaba imbabazi ariko akwiye kuzisaba yakosheje inde Rugagi no icya mbere ntabwo yakabaye aza ngo ajye kuri kamera ajye kwisobanura kabiri ntabwo yakabaye ahangara guhagarara mu mwanya nk'uwo yari ahagazemo umwambaro nk'uwo yari yambaye na press yari yicayemo ngo ahangare kuvuga ngo natansaba imbabazi ntazajya mu ijuru ntazajya mu ijuru ese ni wanabibika mu mutima koko Paulo yandikiye Timoteo ngo ndaguhendahenda gusengera abantu bose no kubingingira muri mu ndangagaciro z'umushumba habamo kwihangana kubabarira kutagira inzika kwakira byose ni yihangana yewe amakuru mfite sibyo nuko Rugagi azakunda ibyo avuga byose muzabibona eh umuhanuro y'intu bikomeye inde Rugagi ibyo avuga byose muzabibona bizaba ari izo nsengero Rugagi azazubaka ari amashuri azayubaka ari na bya bindi byose azabyubaka kuko Rugagi ndamuzi ndamuzi nk'uwo twabanye mu rusengero ndabimuzi nk'uwo nafashije mu muhamagaro we ndamuzi azabikora ariko nanone nafata ibihe byo gusenga Imana imwinjize mu muhamagaro wiwe naho nagaruka mu kibuga ati wavuze nanjye reka mvuge ntabwo bikunda iga Imana nkubwira ndamuzi Rugagi twabanye ashonje nanjye nshonje mwembi muri abanyenzara Rugagi twabanye adafite imodoka nanjye ntayo mfite Rugagi twabanye wumvise muri Horebu Holy Church ntacyo yasigiye abana mu rugo nanjye ntacyo nasigiye abana mu rugo twibaza ngo turajya gute turishyura inzu gute turagira gute ariko amakuru mfite Imana ivugana nawe numva nanjye ivugana nanjye numva tunanirwa tunaniranye mbonye ntashoboye kuba umushumba we nawe adashaka ko mba umushumba we ako kantu niko nengiye kuvuga ufite amatorero mfite amatorero abiri Horebu bimaze gushinga ndamubwira ngo jya mu Ruhango ntabwo yahajyanywe na Ridimuto yahajyanywe nanjye I am Apostle Joseph. Eh. Ni wamujyanye mu Ruhango. Wamujyanye mu Ruhango.
kumfite impapuro zandika zanditse zemeza yuko mwohereje mu ruhango muhaye itorero ryo mu ruhango nibirimo byose ko agiye kuyobora nanjye nkasigara n'itorero ryo Kigali bimwe Aburahamu yakoranye na Loti nibyo mwakoze hagati yacu hataba intonganya mukozi w'Imana rugagi jya mu ruhango Imana iguha umugisha hanyuma nanjye nsigaye Kigali uri ari mu ruhango rero ara ari mu mavuta y'ahantu namujyanye naha komeza azahinduka ko mbona yatangiye kubivanga twigende sibyo ajya mu ruhango ayobora itorero Kigali Kigali nyuma yo kutanduka ndana ndamuyantigenda wishakira n'ibyangombwa byawe bitari byahore nange nishakira ibyanjye ajya muri Kenya aho ubwo yagiye muri Kenya singombwa ajya muri Kenya ngo singombwa nyuma akuntu nyine mudu ajya muri Kenya abuntu ndi mubyeyi witwa Gitonga muri ndi muti gose sibyo mu bacungu arakora nange ndakora nabyo zororoke mfitanye na rugaje nta nibyo tuzagirana nta nubwo nuwaza ngo gukora ikiganiro ngo muvuge nabi ntabwo namuvuga nabi duhuje ibibazo kuba urusengero rwe rufunze n'urwanjye rukunze duhuje umuhamagaro duhuje intambara tunasangiye n'ibyo twavuze muri social media bahora bagaruka kuboni muhuru uzamubwira uti yungwa aragukumbuye uzamushake musangire uti muhuje ibibazo nubwo mutatandukanye neza unamubaza impamvu atansuye Ariko bazinya umwaka wose uri mu gihara. Ariko yaransenye. Ariko afite amafaranga angana kuriye. Umva. Waramubereye umubyeyi. Oya ariko namakosa. Haba gusengeye twaduhari. Eje ndumwe waragusengeye. Byihore. Umuntu utagusuye muri gereza. Umuntu utagusuye muri gereza. Naraza kumbaza impamvu wenda ntasuye umugore we adahari. Oya nago ari kumusura. Tugendanire. Nese wasura umuntu mu bibazo. Umugore yari mu bibazo. Amusirias je nta bibazo mfitanye na rugo. Niyumvisha oya birahari no mu bintu numva biba bimbabaje ahubwo mba niyumvisha ko oya birahari no mu minsi ishize kibazo cyanyu rero mu bica hejuru no mu minsi ishize naramuhamagaye ntiyanyita n'ubu mubonye rwose ambwiye turi hehe tujye gusangira namwakira n'umuntu ufite ishyaka ko kuba ati jewe nzakomera nzakomera ako nawe nzakomeza oya afite ishyaka bati jewe nzakomera nzubaka insengero nzubaka amashuri nzakora ibitangaza Imana yarampamagaye kandi afite impano n'umuhamagaro ibindi bya kritike rero muzana murazana kritike mukazana imyambaro mukazana n'ibindi n'ibindi bitari ngo ariko se kubica ku ruhande ibiki iriya mpeta yambaye ntago uziko bwayo ngo ari ikibazo inde rugaje umuntu agushaka niyo mikoro wambaye n'izo kuteri bazita ibibazo Oya oya ariko nagushaka n'izo kuteri bazita ibibazo mu kirani kimenyetso cyano kwa n'imyuka mibi umvise eh uhari nuza Gitonga niwe yimwambitse irameta ngo imi myuka mibiri inde irameta ibyo nyine ni bya bindi mumenye ibyo abanyamakuru mumenya byose murashaka kumenya ibyo impeta mumenye ibyo mu rugo rw'umuntu mumenye ibyo umuntu yaraye mumenye ibyo nisa mufite ibigambo ego yawe yawe afuzura agari ibigambo erega namwe nta kizere mese ari kizere mwaduhaye ibyo impeta se kubiga iki mu kibazo ni impeta muri commentaire nabonye bavuga ngo yatanze ngo umuntu igitambo niba ari fiete ngo niba ari fanyete niba ari nyine ni ibyo nyine bya bindi nyine yigeze kure nta utegera amahembe twatanze abantu ibitambo twagiye kuzimu twambaye impeta twagize icyo bintu mu byihurira si byiza hako nawe umwege umurongo ndi umuntu wese urengana ndi muri saka murengana murengani ariko na erega muyoboye abana bato mujye mubimenya apostle oya mujye mubimenya fasha abantu basi fasha abantu mbafashe gute ugiye kunyumva nicyo kibazo cyanyu masingaro muremera ko hari abakozi hari abitwa abakozi b'Imana hano mu gihugu even no hanze yacyo bakorana n'imyuka mibi inde hari abakozi hari abitirwa bitirirwa izina ry'Imana ngo bitwa abakozi b'Imana ariko bakorana n'imyuka mibi none se namenya bakorana n'imyuka mibi gute tutarahuriraho bakuri iyo myuka mibi
ngo mmenye yuko aho bayikura ubwo ntaba harire jewe sinzi abakorana n'imyuka mibi kuko abo bavuga bajyana abantu kuzimu bajyana abantu kuzimu je sinzi kuzimu ngo twarahurije eh je pastor avuze ko ngi kuzimu ari pastor ubyivugiye akavuga ngo ngi kuzimu yaba mpahisaga nagaruka ni kuwa kabiri twarahahurije usinaba nciye abazimu. No, kamemo ibyo bintu byanyu okay ubwo ntaba hari umuntu azaba ubwo ntaba korana n'imyuka mibi yanjanye kuzima ninde wagiye kuzima akagaru umuntu yanjanye kuzima ninde wagiye kuzima akagaru ngo gemaze ngo icyumweru ngo namaze iminsi 20 naragiye mu ijuru ngo Imana inyereka abamarayika n'ibizima ngo ndangije ngo ngaruka ku isi bibiliya ivuga ko keretseriya na ivuga Enoki nande na Eli nibo bagiye nta wundi uzajya urajya yo na Yesu cyo bintu by'amapura akababeshya n'ibyinyo nagiye kunyuho nakaje hano mu Rwanda habishari mu banyamakuru habishari muri za YouTube habanishari mu nsengero mu bakoze b'Imana bakanagambanira uguze imodoka nziza ngo yagiye kuzimu uwubatse inzu nziza ngo yagiye kuzimu ukoze ibiterane hakaza abantu benshi ngo akoreshwa n'imyuka mibi umuhanuzi uhanuye cyane ngo akoreshwa n'imyuka mibi uturishije amaturo menshi ngo akoreshwa n'imyuka mibi uwambaye ikanzu ngo akoreshwa n'imyuka mibi uwambaye impeta akoreshwa n'imyuka mibi ese umuzima zabuwe ariko n'ingaruka z'abantu mwigishije mukabigisha nabi mukaba ibintu bitabibakuza bikomeza kubabwira ibitangaza ndabavura rero urabavurira ese mushumba ko bamaze kwangirika yewe kandi mwarabangije mu banyigisho okay mushumba reka nkureke uya ndeka kukurumva nanjye nafunze inguni zose yewe wana nagaruka avuze inguni zose none se urashaka icyo ngo sinkuraye ikiganiro washaka do nagaruka avuze inguni zose hari ikindi gisigaye hari ikindi wumva gisigaye apostle yombi no tugane ku musozo w'ikiganiro cyanone aha muremera ko abakristo impamvu bavuga ko iyo myuka mibi ikorana n'abantu nabitwa abakozi b'Imana cyangwa se bitangaza niba byabaye byatewe nuko ari bya shitani nta by'Imana bemera mwemera ko ari inyigisho idahagije mwabahaye icya mbere iwacu reka mvuga kano ni yutse iwacu hari umugabo abantu baramwicaje abagabo bagenzi be barumwe ati umugore wawe yabaze injangwe araroga Famwe ati umugore wa yabatsi njango araroga uzuko yabashubije yabwiye ati Imana ishimwe ngo mwabimenye ati ubwo mwamenye ko yabaze injango aroga ati buzamupfira ubusa muzamwirinde ati muzamwirinde bizamupfira ubusa none niba abantu bazi ko umuntu afite abadayimoni bazamwirinde sibyo niba uvuga hakujya ngo ugende usebye umuntu ngo afite imyuka mibi uzamwirinde kuko hari abandi bamwemera nk'umushumba ako aruvuze ahubwo ako aruvuze abantu ntabwo bigishije inyigisho ihagije ni nayo mpamvu wumva kuza kwataka umukozi w'Imana yoroshye kwataka umukozi w'Imana biroroshye kwataka abashumba biroroshye kubavuga mu nzira no kubasebya no kubakinisha biroroshye hari ibindi bihugu ugeramo ugasanga umuntu w'Imana nta muntu n'umwe wakwica rusebye umukozi w'Imana ngo amuzane mu nkuru n'ibindi ugasanga aho bigishije ubutumwa buvuga ngo umukozi w'Imana yubahwe niyumvisha yuko rero hano umukozi w'Imana nyine batwita amazina menshi hari ayo batwita hari nayo twise hari ibyo twikoze hari n'ibyo badukoze abakristo gito ibyo rero byose biraza gutuma byose nabyo ntibituma twicara ngo tuvume biraza kudusaba kwirinda no kwihangana okay wakoze cyane Imana ibahe umugisha reka tugane ku musozo udusengera tuzagaruka tuvuye kwa rugagi ejo ndajya kwa rugagi reka tuzagaruka tuvuye uzavujyanwe n'iki no kumwumvisha ibyo navuze oya nzajyanwe no kugira ibyo mwibariza nyine reka uzabyumve rero mu kiganiro ya content nyine yabahaye yatanze content ese ugurumva atarushijeho kumenyekana
wabanyamakuru nyine muramushaka tumuvuge nibyo yashakaga ko tumu kandi we ibyo yavuze yabikoze ababaje none bihu bigiye kuba kumuha hit hanyuma iyo hit nayo rero niwumve bimvuze ubaraza gukata nk'utuntu utwo natwo tuzampagamo utwo natwo tumpagamo tuzagukoraho tungore kandi ejo warangije igifungo cyane watundi natwo ejo nanjye ninkora ikindi ariko rero biraza kugorana hari imbere kubona utunkoraho kubera yuko iki kibuga kiranyereye oya ntabwo kinyereye kinyerera dufite umutekano mu gihugu dufite inzego zikora zireba n'ibyo wavuze ariko akazi nta nubwo ari akashosho medi hari n'akandi dushobora gupanga akandi ntacyo dusengeye tugane ku musozo reka nsengerire amina nyagasani imana iri mu ijuru ndagushimira ko itorero ryubatse ku rutare amarembo y'ikuzimu atazarishobora ndagusaba ubwenge nsabira na bene data twavuze ubwenge sabira n'abakozi bawe muri rusange ubwenge turagusaba imbaraga zo kwihangana turagusaba ubwenge buva kuri wowe turagusaba umwuka nk'umufasha nk'umujyanama nk'umuyobozi utuyobora kumugisha abazumva iki kiganiro bose mu izina rya Yesu amen.